leta tuyakiriye neza kuko navuga yuko bivanye na capacity abana bafite baduhaye ibyo bashoboye bivanye n'imyitozo bakora mu kibuga bigaragara yuko ibyo bashobora gukora mu myitozo n'ibyo batweretse hano kuko hari ibintu byinshi batariga kugira bakore bakine hamwe ensemble bose kuko haracyagora je collectif ariko ni ikintu tugiye kwiga kuko buri match iduha yindi image yo gutegura match ikurikira tukamenya mu myitozo ukuntu tuzatoza abana muri match ikurikira consigne bazikurikije ariko urumva ko kwera hari ikintu bataragira cyaje collectif kugira babashe kumva ibyo babikora urayimubwira akabikora ariko naga bikora 100% kuko haracyarimo kutaramenyerana sana turi kwifuza kongera imyitozo cyane bagakora cyane kuko iyo bakoze imyitozo niho hazamo kumenyereje collectif no kumenya gukina system kuko urubu ntago warabimenyera imisifurire navuga yuko ntago yari bon ugari boko ko wabonaga hano hari kubikosa offside ukona ko bisifuye wamubwira bakatubwira ati ngo nago dutwe dushinzwe kubireba boko te misifure n'acho nabivugaho n'ubundi nibyo niko nabasifuza afite kuba babipanze na wamenya match ubutatu zakira mu rugo niyo tugiye kwitegurira kugira turebe ko natwe yo 3 points twagiye kuko iyi ni match ya gatatu ya mbere twaratsinzwe ya kabiri dutane nota rimwe ni ya gatatu turatsinzwe ariko iya kane tugiye gukora uko bishoboka kose ni mu rugo tuzatana insinzi.